Umva rero Shorokani, tugiye kubeshya abantu ko hano dufite ubukwe. Urabona ko inzara yateye, tubone ibyo kurya, kandi buri muntu wese agomba kuba azanye inywerera. Umutego mutindi ushibukana nyirawo. Ejo bundi wabeshye Papa Junior yuko ufite inzoga mu rwina, akuguriza 10,000, kandi nta n'itsina n'imwe wigiriye. None njye kubeshya abantu ngo ko ufite ubukwe? Ubona uzi ubwenge bw'amaco y'inda. Genda ubabeshye ko dufite ikamyo ebyiri z'inzoga n'ikimasa cyo kwa Gagane, twagiye no kuri Burarirwa, ku buryo abantu bari buze ari benshi. Ariko umenya ko nibaza uzamamo ½. Wowe turabivugana, genda. Reka mutange atarababeshya mbavuga. Mva. Niko musaza, nari nareba bagiye kugutera ya story ya kera, ngiye ntwara voromoteri, njye narayitwaraga nkayizengurutsa nkayizamura. Ariko reka kuyiyemeraho, ibara rya moto uzi ni irihe? Moto y'umweru ntibaho se? Yuzura kandi none se urambaza ngo ibaho kandi warayitwara? Iyo ni imvugo nshyashya man, izo ni slang mba nkukubeta. Ariko sha wajya ureka kubeshya, uravuga voromoteri, uzi ko ngera natwaye igikumi 75, ipine y'imbere ari mu birere nagiserera. Meze bitaba muzi ibyabaye mari, muzi se ubukwe bugiye kuba? Yabaye tugiye gukoresha ubukwe. Pado yatumije ikamyo ebyiri z'ibirayi, yongeraho ibimasa bitatu by'inka. Ebana ibintu araba ari ubuki kabisa. Nk'umuzi agashya, umukuru wa Burarirwa nawe yaje. Ebana na minisitiri w'ubuzima arahari pe, ngo nta kibazo kirimo. Ariko kwinjira mu ubwo bukwe amafaranga makeya ni 5,000,000. Ubwo ngo udafite mu izo miliyoni nabwo warenga igipangu. Igihe umuntu asize mu rugo se ubu ngubu umugore arakimara. Urumva igihe waherayo utubeshya ubwo bukwera, uzi ko njye nakoreye ubukwe kuri interineti, nkanabukoreshereza mu ndege iri mu kirere. Abantu baranyweye mu rugo, kandi ubukwe bwanjye bwabereye kuri interineti. Bwabereye kuri interineti? Butabera kuri interineti se ntabwo wambonye no kuri YouTube? Kuri YouTube? YouTube se n'imodoka nshyashya yasohotse? Unyumvira ba banyacyaro nabo da. YouTube ni porogaramu iri muri telefone. Porogaramu iri muri telefone, ngiye mpostingaho icyo bita Joma Comedy. Iyo ngiyo nanjye njya numva bayivuga. Mwavuze byinshi mwibagirwa iby'ubukwe bwanjye. Urumva naza muri ubwo bukwe ngo nuko batumiye umukuru wa Burarirwa. Yego ra, nanjye ndisubiye ngo na minisitiri w'ubuzima. Man, muzi ikiba umujama kubifatira ngo kwa Pado hari ubukwe bwahehe, ubukwe bwahehe. Yabigambanye na boss we mwumva. Ugira amatwi yo kumva ibyo ni ibikoko, ntago ari amatwi. Wowe uvuga kwivugira amakamyo y'inzoga, weho wumva nawe. Ahubwo vuga nawe tugutumire. Ariko nanjye nari nyobewe ubukwe bw'inaha batumiramo minisitiri. Yego ra, n'umuyobozi wa Burarirwa. Niko sha, uyu ni umunsi wo kubeshya ku buryo utubeshya iminota 5 yose igashira. Wasanga n'umugore wawe igitoki yakimaze. Abamenyemo amafaranga ku bufatanye nande? Joma Comedy. Abana ko ndabatwitsera. Njye gushaka inshuti zanjye mbabwiye bajye kuyitwa Joma Comedy. Abase murabizi se? Ubu ngubu hari yitwa Joma Comedy. Iri gutwika, murabizi, iri gutwika. Jya muri YouTube wandikemo Joma Comedy. Uyirebere, njya bikugabanya ngo ndabeshya man, wajya ngo ndabeshya. Reba, jya muri YouTube Joma. Subscribe. Mukoreshe ya na like. Njye narayikoze. Bombo clap.